Ni wowe. Wongera kuntera amazi. Okay, so. Ndaserera nawe. So. Okay, stand by, stand by. Ngo none ugira hano mbanza Wa ngusobanurire. mutipe ari Uzi ikintu gisabwa? sérieux man, ari Uzi ikintu sérieux. gisabwa? Oya. Ntabwo ari Oya, uretse blague. gato, oya, uretse mbanze mbereke ikintu kiri sérieux, uretse mbanze Uzi mbereke. ko ari sérieux. Muzajya mukora casting mbere yo kwactinga. Sha, Understand? reka nkubwire, uzongera kugira umuntu nk'ibiryo atari yayo. Ibiryo ntabwo aricyo kibazo, ibiryo ntabwo aricyo No kibazo. kunywa. Acting, umva, hari casting before ya acting, you understand? Icyo kintu uri kucyumva? Ako se ni Kwa acting ubu njye njyewe urimo gusa. Oya, Ni muri aba bantu bari hano njyewe wabonye uhari amasomo. Ndi Fazo. kukubwira, oya, ntabwo ari wowe. Ni umva se, reka mbaze mubwire ikintu kimwe. Oya, Man, ikintu cya Umva, uretse mbanze mubwire, shyiraho kamera twikire, shyiraho. Tugakora ko bose. Oya, man, niba ari Niba uzanjye nishe shoot yawe. Ikintu mbakundeye, Muzamo nyirukanamo. Ubu noneho wabonye ka kantu kakandi babajama bashwana. Imana ibirimo. Cyose ni imana iyo umuntu yarashije. Inshuti se ni irangi, inshuti ni Imana irangi. ibirimo. Umuginga wamubonye. Yewe, nawe yaragiye. Ndeka mani, Fazo, ndeka. Niba udafite Oh man, ah, Fazo cyawe yari igaragara, undeke ngende. Cyawe yari na cyiza. Cyane cyiza bya. Kiri sympathique. Wow, it's Capeno. Uramutse uti natwaye umukunzi, ni umwamikazi bwami, ntabwo yaje mu buhunzi. Amaso yakuzirana y'amata y'umuyenzi, niba kwibuka mubyeyi jya kwiyabuza amabyere buri munsi nizo teme. Ujye umukumbura umukunzi, ujye unywa kwa riteme, kuko musimbiza nawe ujya uterura riteme. Wari uzi ko azaba indembe, none akomeye nk'urwembe. Akajwi kiwe disiyo ukikumva, mwumva ibiganiro by'amaradiyo. Amaso yaterekaga ubu ninjye yerekezaho, karaga massage no kugeza ubu ninjye umurara mumumere peace please. Ubona tenisi this your ex muri annex, uwo wita ex nisi, uwo witaga icyuma umwabitse dinavisi wiyamira ariko nutushe hanga amaso verine verine push nukenere push ndasamye na push ndarinda ndi hatari nta mutima wagushimuta ndakunda yinde utanike wawe uyibuka. Kevin ngiye gushoza intambara mu gihugu cyitwa Hatazagira umukoraho ni mwiza yitayeho. She's my Mwagororotse mwese murajya. She has my Hey, hey, Iyo ucigatiye aho yerekana iyo ucigatiye. Karahise mukabwira ibyo ngabyo. Bari sérieux, umuntu aba yataye umwanya we, afite byinshi. Man, basérieux. Uri sérieux? Bamuhaye karibu. Reba hano turebe. Ati yose aza nk'umutima ukunze nkuhazwa kuri aritari, usabika agafoto ke mpaka kazanye umurari. Umuntu wese utarakina uraho nakenya umumami ntabwo azakubera umugeni. Reba sérieux. Araryohewe muri Edeni, niwe sweet, niwe simbi, niwe mbiki mukagigi ejo ahunga iyi mirindi y'abasaza b'iyi minsi n'imitoma y'isi ngiri. Yewe, nkunda uko asa nuko ateye rwose, sindi ngayi naryo uzaba maridari nzaguhoza na gitari wawe urava mwiza sinyora itonda minirikora abanzi bahindura isura muri andi mazu siri nyabajura. Fata ikiganza nimutse inyanja n'inkoni ya Mose ni Jacques na Rose, ndagufunga wambare rose sinariho disi.